ishingamategeko ya Kenya bamwita Paul Ongiri alias Babu Owino amashinza gushaka guteza akavuyo I Kampala umukuru w'igihugu yabigarutseho kuri uyu 27 Kanama 2024 ubwo yari I Nairobi mu gikorwa cyo gutangaza kandidatire ya Raila Odinga uyu ngaka bashaka kuba perezida wa komisiyo y'umuryango wa Afrika yunze ubumwe Depite Owino rero numwe mu banyamuryango bihuriro Azimia la Umoja ry'imitwe ya politiki itavuga rumwe n'ubutegetsi muri n'ubutegetsi bwa Kenya nyine byo kwa Raila Odinga byo kwa Raila Odinga reka tubanze twumve Museveni ku munsi w'ejo nyine arimo kubigarukaho avuga uko byagenze ati giye mba ndaho ati burya nkunda kwisomera inyandiko z'ubutasi ati mba ndaho nkabona ubutasi buguma buzana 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 mu Owino n'ubuntu ki there some individuals in Raila's group who I don't think know what they are doing hari abantu bamwe bari mu itsinda rya Odinga batazi ibyo barimo barahari murabizi ko ndi umuntu ukurikira cyane amakuru yo mu nzego z'ubutasi buri gihe mbona nitegereza muri raporo z'ubutasi hari umuntu hano witwa Babu buri gihe mpora mbona Babu nkabona arakorana cyane n'abantu barwanya NRM ntabwo nigeze ngira undishinja ariko mwibaze ko none aha ntoboye nkavuga uyu Babu ariko wenda ibyo ni ibintu twamubaraho ku giti cye kuruta kuba twabimubariraho hamwe na Raila kuko Raila ni umuntu uzwiho kuba akunda igihugu kandi akaba akunda umugabane wa Afurika rero mumbabarire ko navuze menshi naje hano nje kwishyigikirira kandidatire ya Raila Odinga nicyo kingenzi kandi nkaba mushyigikiye ko yagirwa umuyobozi wa Afurika yunze ubumwe mwakoze cyane as the chairperson of the African Union asante sana Babu Owino ni umudepite mu nteko ishinga amategeko ya Kenya uhagarariye akarere ka East Embakasi uyakaba inshuti y'akadasohoka ya Bobi Wine icyarimwe no kumufata nk'icyitegererezo muri politiki akora itabwa muri yombi rya Bobi Wine ntawarishyigikira rirababaje kandi nakasa mutwe icyo rigamije gusa ni ugukomeretsa roho z'abanyayuganda bari bafite umutima wo gukunda politiki nta nubwo ribabaje abanyayuganda gusa ahubwo ribabaje buri munyafurika wese ukunda demokarasi kandi uyu munyagitugu witwa Yoweri Kaguta Museveni agomba kumenya ko gukomeretsa umusangira ngendo ubuteye igikomere kuri bose is an injury to all. Aya magambo depite Babu Owino akaba yari yavuze mu gihe cya 2021 mu mvururu zakurikiye amatora y'umukuru w'igihugu muri uwo mwaka ubwo uyu munyapolitiki wa Uganda utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Museveni yatwaga muri yombi itabwa muri yombi ry'ikurikiranije ryabagaho mu gihe cy'hatu na hatu muri icyo gihe cy'amatora n'igihe kibarura ry'amajwi y'umukuru w'igihugu nyuma y'uko Bobi Wine afunguwe yaje kujya muri Kenya maze mu gitaramo yari yakesherejwe n'uyu mudepite Babu Owino yamushakiye abasangira ngendo babyumva kimwe maze uyu mudepite Robert Kyagulanyi ku kaginuro ka Bobi Wine yafashe umwanya uhagije wo gushimira abanyakenya avuga ko mu gihe yari afunzwe aribo bashyize igitutu kuri perezida Yoweri Kaguta Museveni icyo kereke igitutu kimubanye icyorezo afata icyemezo cyo kumurekura icyo gihe akaba yarabashimaga avuga ko ari hanze kandi yidegembye murabyibuka igihe nari ndi mu buroko abanyakenya bashiki banjye bakuru banjye n'abarumuna banjye nibo bateje igitutu maze murabyibuka ko ku kigero cya 50% by'igitutu Museveni yahuye nacyo cyari kiri guturuka kuri internet kandi iyo 50% yavuye hano muri Kenya akimara kuvuga gutyo umusangira ngendo we Babu Owino yafashe ijambo amaze ati Babu Owino ni umuntu uharanira uburenganzira bw'abanyandege nkeya bo muri Uganda kandi twarabivuze n'ubu turacyabisubiramo tukavuga ko hano ku mugabane wa Afurika twebwe turaje inshinga no kunga buri umwe na mugenzi we turashaka kunga ubumwe twese nk'abaturage ba Afurika kwari ukwivuga imyato n'ikibaraje inshinga muri politiki yabo bakora itavugwaho rumwe na bamwe mu banyapolitiki b'ukubara mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba ayo magambo bakayavuga bavangavanga n'umuziki ugizwe n'ibihangano bya Bobi Wine nyuma yuko kuri uyu wa kabiri perezida Museveni wa Uganda avuye muri Kenya aho yari yagiye mu muhango wo kwemeza umukambwe Raila Odinga nk'umukandida wa East African Community ugomba kujya guhagararira ihuriro ry'ibihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba mu bagomba guhagararira uyu muryango ku mwanya w'abahatanira ubuyobozi bwa Afurika yunze ubumwe
nyuma yuko yumvikanye muri rihuriro ruko koma ryateraniye na Nairobi ryarigizwe n'abategetsi batandukanye bo mu hugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba yikomuye mu député Babu Owino kubakorana n'abarwanya ubutegetsi bw'ishyaka NRM. Nyuma uyu mudepite Babu Owino ntabwo yaje kuripfana nawe. Ikinyamakuru The Citizen cyandikira muri Kenya gisubiramo amagambo ye mu Rwongereza rwishi yavuze ngo because of this we must offer alternative visions of leadership that will save Africans from the shackles of oppression and the jaws of poverty. Nko kubwira Perezida Museveni ngo kubera imyitwarire yawe birakwiriye ko ubutegetsi bwa Afurika bugira akadishya kini ntumbero y'ubutegetsi bukwiriye gufasha Abanyafurika kwigobotora imikaka n'agahato mwene ubwo butegetsi bw'igitugu batera bikabasunikira mu bukene bukabije. Umukambwe yiwereka guta Museveni yakoresheje uyu mwanya yikoma abari mu uyu mudepite Bobi Owino bashaka gukorana bagashaka buhake bagambiriye guhirika ubutegetsi bw'ibihugu bya Afurika. Abamenera ibanga ku butegetsi bw'ibihugu bya Afurika bukomeye ababwira ko Abanyafurika iyo bihuje nta cyago gishobora kubatera ngo kibaneje. Ibyo akabifatira urugero ku mateka y'igihe kirekire avuga ko no mu gihe cyo gutsinda ubukoloni Abanyafurika batsinze ubukoloni barwana kuruta kuba barabubonye bigize mu kwinginga no gusaba. Ibyo mu mvugo ya gihanga Perezida Yoweri Kaguta Museveni akunze gukoresha akaba yahishuriraga barimo Bobi Wine cyangwa Babu Owino w'umunyakenya bagambiriye gukorana n'abazungu bashaka guhirika ubutegetsi bwa Yoweri Kaguta Museveni. Cyo kimwe n'ahandi abazungu bakoresha amafaranga yabo mu gushora imari b'Abanyafurika ngo bagire uruhare mu kudurumbanya ubutegetsi bw'iwabo muri Afurika ko batazabishobora. And this is all caused by us. Erega ubundi byose biterwa natwe. Kubera inyumvire yabaswe na ruswa itangwa n'abantu bigize bitangaza ngo barifuza gusa ko dukora ibyo bashaka. Erega Afrika irakomeye. Twatsinze n'abanyaburayi. Twabatsinze turwana mutagira ngo twabatsinze mu biganiro tuganira. Twabatsinze turwana. Ah? Mwibuke ama mawo hano muri Kenya. Mwibuke abanyarigeria, mwibuke Samora Machel muri Mozambique. Samora Machel we yanafashwaga na mwarimu Julius Nyerere ndetse na Kawunda wo muri Zambia. Barafatikanije batsinda abakoloni, baratsindwa ruhenu, baratsinzwe hari muri 74 kandi iyo ntambara nari nyirimo nanjye nanjye nari nyirimo. America Cabral wo muri Guinea Bissau kwari kumwe muri Zimbabwe, muri Rhodesia. Ntabwo mwibuka ko ari bo birukanye ba Ian Smith ku ntambara kandi ku ntambara nuko twabohoye Afrika y'Epfo. Ariko wibaze ko nyuma y'ibyo byose ntacyo twabikuyemo nibura ngo twishyire hamwe. Ni iki kibazo kiri? Ahubwo twaragiye turicara turadamarara ariko ishyira muri Giswahili eti tumefika. Twagezeyo twageze ku butegetsi ibintu birangiriraho tayari. Nta muntu n'umushobora gutsinda Afurika turamutse twebwe ubwacu twikoze mu bukangurambaga tukabishishikarizanya tukabyumva. Nta muntu watsinda umunyafurika rero muramba barira wenda natandukiriye ariko nimwe mwanyitumiriye mwampamagaye. Igihe cyose muzajya mwumva mudashaka inkuru zanjye ntimukajye mwirirwa muntumira. Rero kuba twafasha Raila nuko dushingiye ku mateka nawe hano mu Banyakenya. Niba mubyibuka neza ibintu byacu hano murabizi. Hambere twabagaho tugendera ku turere muri ibyo bihe nibyo byakoraga. Hanyuma papa wa Raila Muzehe Odinga murabizi ko yakoranye na Muzehe Kenyatta mu kubaka ubumwe bw'Abanyakenya. Kuko ibyo bintu by'ironda ntara byari biriho cyari igice cy'ironda turere cyari cyaradutse burya. Impumeko y'iwacu umwanya tumenye ibiri iwacu amakuru ducukumbura dusesengura byose mu murongo w'amakuru iwacu iwanyu mu ntara mu turere kugera mu mirenge. Urakoze cyane mugenzi wacu Jonathan bavuga neza kurushaho kudusobanurira ibyavugwaga na Perezida Museveni mu ijambo mu mbwirwaruhame yafatiye hari i Nairobi mu muhango wo kwemeza kandidatire ya Raila Odinga. Ariko agaragaje ko Afurika n'ubundi bahoze kuva kera bafatanya ahubwo hari naho kandi ubwo bufatanye n'ubundi nibwo Babu Owino harimo gukora na Bobi Wine mba kandi so gufatanya na Gen Z
arashaka imbaraga koko genzide muri Ghana irimo gucomeka kuyo muri Kenya kavuga utubufatanye utufatanye mu Afrika buratanye iyo muri Nigeria kavuga ko yarebye aba muri Kenya kuntu babigenze kabona ari byiza eh kabona ari sawa iyi Kampala nayo kavuga iti tubonye muri Kenya arabana beza bagahaye ugero bwiza kakantu ndabona ari fuwa di erega erega buri ariko mu 7 oya hariya urutokera rutunga kubandi bandes abashyizemo agafaranga abashora ama ni nababwira yuko ubutegetsi muri Afrika akenshi babona ruko barwanye batabona ruko bagiye mu biganiro mu 7 nta amafaranga kumvikana mu 7 nta amafaranga akoresha mu kwimaka mu gutsimba kazi ubutegetsi bwe amafaranga cyane none ni amafaranga akora mu gukomeza ubutegetsi none mu kubujegeza ariko ntago yabonye atanze amafaranga nibiganiro ashaka basubira nawe niba ubushaka njya mu ishyamba bigenze gute none hore amasaha cyane ntagiye mu rutaro ntago bikiri ishyamba ntabagenizede barajya mu mugi eh wajya mu ishyamba suka rivamo biri bikunde rero ariko byanakunda ariko se no representant arabe awe yahiritse nibake Kadafi yajyanwe niki aho kukimuvanga ibintu nibikunda kandi aho byakunze hamwe birakunda kandi bikanga none saratinye iki bano batari menace ntabwo yabafataho umwanya ugira ngo se yavuze kuri Owino ariko amusuzuguye ahubwo aravuga ati ibyo wikora byose ndakureba nkubona mu gutasubira ahubwo nuko Uganda nuko Kenya ari igihugu kiri demokratike kitari demokratike buryo ari kurangiza kubivuga Owino bamuyoye ariko kandi akobora Museveni amfasha ngo kidari akobora Museveni ari igihugu kitari demokratike ariko Museveni yavugira kuriya yaje nk'umushyitsi yabasuye nahagera akavuga president niwe wamuhaye ikaze umudepite ariko akaba ari we uri ibihugu byo muri East Africa mpera Didier Kakana aho Museveni kujya kwimika ibihugu byo muri East Africa kujya kwimika Odinga akamutobera bigeze hariya buriya yamubani eh abantu bari mu isango y'ubukwe barimo kwimika oya ntabwo yamutobeye aba babarira urimo kuvuga babi atari kabusize inyuma bawo wino ati kwa mwishaka ryawe kwa Odinga sishasha cyokora we ntaya yavuze kare kibazo kiri personal niko kuvuga ati turagukize niko kuvuga ati turagukize iyo ni character ya muntu agaraga ashaka kugaragaza gushyira hamwe muri protocol ati nk'ubu dore twicaye hano twese twahuriye hamwe muri protocol y'ubukwe kugira ngo dukigice umuntu Jonathan yarongoye siho kuza kumwishyuriza ibicara mfitiye eh kuki ntabyishyuzaze nyine aba batangiye kuzana biseke havugira ntako katufaranga se eh oya none se bigeze bishyuza Odinga ah none se bwarubukwe bwa Odinga please kuvuga ngo kwa Odinga urumva kuvuga ngo kwa Odinga nyamabona mu nzego z'ubutasi bwanje bunyinjirira nubwo hari abana bo kwa Odinga bitwara ntabwo yamamaje Odinga ubwo yamuvanye ntabwo byamaze kumushyigikira Odinga aramwita nationalist Odinga ni nationalist atuze bawo wino ariko abantu none turashaka kugushyigikira ujye muri ni Afrika ni internationalist ujye muri ni African ariko nugerayo uzacishe make nugerayo turabizi neza kuzabikora neza ariko no mu rugo hanyuma gusigara hari safe nyakubahwa ruto umenye ko mu bantu bawo dinga ufite mwibirura witi ntama yareze nabi uyu mugabo mwibuki uruhare yagize muri Gen Z iri yankubiri ya Gen Z uyu mugabo babo ugino yari Kigali inyuma none se iramyigenje iramyigaragambye yagiriye neza ubutegetsi bwa Nairobi none se ubutegetsi kubwa yagiriye neza ushaka kwizamura hebe aba revolutionaire bazahugira ko yabagiriye neza ko yatumye bahindura finance bi none bahindura guverinoma bagira ngo which is good ese cyo ese ubutegetsi cyo bwendaga kubakorera cyo cyari kiza n'ese ko bwabyemeye sa butabageze babufashe kugakano ntabwo bari bumva icyo bakoze bazacyumva nyuma bande abo muri ira finance bill bahagaritse bazabyumva nyuma n'ese kenyiza abo nta gihugu cyabaho kitagira nta gihugu cyabaho kidasora bazabyumva nyuma kandi nabahakanye ibyo abenshi ntago babikora mu buryo buri technique ngavuga ati mureke gusoresha amafaranga azava bari abameze nka wa mukobwa mureke gufata amadeni mureke gusoresha bavize nka mukobwa witahira saa 3 z'ijoro nyina akavuga ati ko mwawe agitakare atayiko ye tuze ko ejo natashye saa 4 nabaye kikomora ntahize sa ateka nyamara ushaka wabyumva ateka bwacyo umukobwa ataiko mawe ko numva gaseseme nyina ati kandi waravuze ko nacyo bigutwaye nasa ari bari mucomeka kumanywa umvu cyo ngibyo se nabyo ni banalisation no kumanywa mwahura uranyumvira ariko ikindi mu 7 yavuze ko kandidatire yavuze ati hari agahungu kagasoresore nabonye kavuye muri Djibouti nayifite yavugaga umukandida nyine
ati munyuve neza ati he's a young minister nubwo mvuga ko ari akajene ariko he's a young minister ari kuvuga ngo mushyigikire but I don't know him but Odinga he's a nationalist buriya abo Museveni agomba gusiga ibazo byo mu rugo byakemo abo Museveni atemera abo Ruto atemera urumva mu karere no hanze yako iyi ni yindi saha yo kuyubaka.